Iyo unezerewe, si ngombwa ibintu byinshi. Si ngombwa ubutunzi bwinshi kugira ngo ugire ibyishimo. Ukeneye agahe gato ko gutekereza ku kwishima kwawe no kunezerwa. Iyo unezerewe, wibagirwa ibibazo byinshi, stress nyinshi, inshuti zacu zitubabaza, byose bidutesha umutwe, urabyibagirwa. Irinde rero guheranwa n'agahinda ko mu mutima, utekereza ejo nzabaho gute, ejo nzirirwaho nte, inshuti zanjye zimfata gute, ese ibyo nkora binezeza abantu? Just be you. Unezezwa n'ibyo ukora, unezezwe n'uko umeze, unezezwe n'akazi kawe. Kaba kaguhemba umushahara ugushimishije cyangwa utagushimishije, ukwiye kugira ibyishimo kuko uri uwo kunezerwa. Umutima wawe ntukijime igihe kirekire. Twirengagize ibibazo dufite, twishime. Life is short. Yes, ubuzima ni bugufi. Hari benshi mungana, ariko uyu munsi batakiri mu mubiri. Igihe ufite gikoresha ibikwiye, kandi binogeye amaso ya buri wese. Ariko kandi, si ngombwa guhihibikana cyane, ugamije gushimisha abo bantu. Uzahihibikane cyane, ugamije kunezeza umutima wawe. I like to thank everyone who supported me to achieve my goals. Thank you, in God we trust, and God be with you in all step you want to add in your life. So, thank you.